Nshuti bakundwa muri Yesu Kristo, tubarikiye gukurikirana ibi byigisho byatambutse muri gahunda yo kuriza ubusa no gusenga mu masaha 24 yabaye ku itariki ya 22 Kanama 2021 kuva isabato isoje guhera ku isaha ya 12 kugeza ku cyumweru ku isaha ya 12, aho twigaga ijambo ry'Imana tunasenga muri iryo joro ndetse no ku manywa yose y'uwo munsi. Kuri uwo munsi twari turi kumwe n'ababwiriza batandukanye ari bo Niyonzima Paulin, Mucyo Ale, Gakwaya Joel, Isimbi Singizwe Viviane, Rukundo Emmanuel, Habagusenga Damascene, Mazimaka Philippe, Kayitare John na Pastor Nsabihoraho Zakari. Aya materaniro yakorewe kuri Zoom yitegure gusanganira Imana yawe. Mushobora gukurikirana ibyigisho kuri YouTube banditsemo ngo itegure gusanganira Imana. Mwateguye na itegure gusanganira Imana yawe hamwe na Umugenzi Ministry. Ndabasoje mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha. Nejejwe cyane no kubasuhuza kandi tugize umugisha kuko Imana yaduhaye ibihe byiza. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Nejejwe nuko tugiye kubana muri iki cyigisho kandi bahaye ikaze. Ndabasaba kugira ngo mugize hafi byanditswe byera. Ndabasaba kugira ngo muturize imbere y'Imana kugira ngo ku musozo w'aya materaniro buri wese azi ko yakiriye umugisha nk'uko Imana iba yawuduteguriye, kandi ko atari ibintu bwacu twakwitegereza ngo tuvuge ngo twarabipuraninze ku buryo twari tuzi ko uyu munsi tuzahura tugasenga, ahubwo ubona ko ibintu byose Imana niyo igenda ibitegura umwanya ku wundi. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Turi mu nsanganyamatsiko yacu rero, insanganyamatsiko ivuga ngo mwakire Mwuka Wera. Ibyo ni isezerano rya Yesu kandi ni Yesu wabihaye intumwa ze. Imana rero idufashe cyane kugira ngo bize gusoza duhawe umugisha n'Uwiteka. Twahereye ku isomo abantu bose bakunze kugarukaho, kandi kuko ndiyo nsanganyamatsiko y'icyigisho cyacu cyo ya masaha 24, isomo ryo muri Yesaya igice cya 11 murongo wa 2 iravuga ngo umwuka w'Uwiteka azaba kuri we, umwuka w'ubwenge n'ubuhanga, umwuka wo kujya inama n'umwuka w'imbaraga, umwuka wo kumenya Uwiteka n'uwo kumwubaha. Imana ishimwe cyane kubw'iri somo. Isomo riranejeje cyane ku buryo igihe jye naritekerezaga mu buryo bwagutse nkareba nuko ababanje baryigishije, nongeye kunezezwa n'ikintu gikomeye turi kwiga muri iri somo. Icya mbere nuko iri somo rikubiye Yesu ubwe nyizina, kandi ibyanditswe byayo biratubwira ngo igihe Imana yaduhaga Yesu yari duhaye ibyo mu ijuru byose. Mu magambo make ibintu byari byuzuye muri Yesu ni ibyacu. Bityo rero ibi bigaragara muri Yesu muri iri somo, Yesu arashaka kubiduha kandi arashaka ko bihinduka ibyacu. Tukagira umwuka w'Imana, tukagira umwuka w'ubuhanga, umwuka wo kujya inama, umwuka w'imbaraga, tukagira uriya mwuka kandi mu ngeri zawo zose. Imana ishimwe cyane. Uyu ni Yesu turi kubona ushaka guhindura imibereho yacu, hanyuma tukagendera mu bushake bwe intambwe ku yindi. Imana yarishimwe cyane. Kandi mbere yuko tujya mu cyigisho cyacu, kuko tugiye kumara akanya tuvumbura ibyanditswe byera, reka mbasabe twicishe bugufi twongere dusenge Imana, kuko ntituri burambirwe, ahubwo turashaka umugisha nyine ku Uwiteka. Kandi ijambo ry'Imana ratubwira ngo dukeneye gutitiriza Imana tuyibuza amahwemo kuri iki kibazo dufite cyo kutagira umwuka w'Imana, cyo kutagira Yesu mu mibereho yacu. Reka dusenge Imana. Mana yacu, turagushimye cyane, uhabwe icyubahiro. Turagushimira yuko watanze Kristo kandi agaharura inzira yo kutugeza kuri wowe, kuko hari umworera watewe n'icyaha. Turagushimira yuko uwo mworera wavanyweho n'urukundo dukunda, iryo teme rigatindwa, tukaba dushobora kwigerera imbere y'ubwiza bwawe. Turagushimye cyane, uhabwe icyubahiro. Turakwinginze dushoboye kugera imbere yawe.
Yesu yabwiye abantu bari kumwe nawe ati mwanze kuza ahondi kandi bari kumwe nawe. Imitima yacu n'impagarike yacu bishoboze kugera imbere maze tugire umugisha mu maso yawe. Bikeneye gusobanukirwa Yesu waduhaye mu buryo bwuzuye. Mana turagusabye cyane kugira ngo udushoboze kumurikirwa nawe, uduhe imbaraga y'umwuka wera, uduhe kukugiriraho umugisha uyu munsi. Amatara aze gusoza buri wese akugireho umugisha mwami w'Uwiteka. Turakoze kumvishe gusenga kwacu, bisabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Umwuka w'imbaraga, icyo cyigisho tugiye kwigana, umwuka w'imbaraga. Icyo dukeneye kwiga umwuka w'imbaraga, mbere ko njya mu cyigisho nyirizina, ngiye kubasaba abafite igitabo cyitwa inyandiko z'ibanze, tugiye gusoma amagambo ari kuri paje yacyo ya 77. Ni amagambo agitangira, ni amagambo avuga ngo kwitegura imperuka. Akagingo karavuga ngo kwitegura imperuka. Ngiye gusomaho igika kibanza kuri iyi paje ya 77. Biraza kudufasha kumenya impamvu dukeneye umwuka w'imbaraga, ariko turaza no kumenya kubera iki uyu munsi bimeze gutya. Tugiye gusoma aya magambo muyumve, haranditse ubwo narindi ahitwa Wesogo ho muri New York wa 7 Nzeri 1850. Uwiteka yanyeretse ko hari umurimo ukomeye ugomba gukorerwa ubwoko bwe mbere y'uko buhagarara ku rugamba ku munsi w'Uwiteka. Uwiteka yanyeretse ko hari umurimo ugomba gukorerwa ubwoko bwe mbere y'uko buhagarara ku rugamba ku munsi w'Uwiteka. Iryo jambo rirakomeye cyane. Hari umurimo ukeneye gukorerwa ubwoko bw'Imana, ariko mbere y'uko buhagarara ku rugamba ku munsi w'Uwiteka. Kandi uru rugamba ni Ibyahishuwe 16 umurongo wa 13 kugeza 16, aho ijambo ry'Imana tubwira ngo isi yose igomba guhurira mu ntambara yo kurwanya Imana. Satani rero abikora arwanya ubwoko bwe. Baratubwiye ngo iki rero? Baratubwiye ngo Uwiteka yanyeretse ko hari umurimo ukomeye ugomba gukorera ubwoko bwe mbere y'uko buhagarara ku rugamba ku munsi w'Uwiteka. Neretswe abantu bavuga ko ari abadivantisiti, nyamara bakaba bataremeraga ukuri kuvugwa muri iki gihe. Nabonye bacitsemo ibice, kandi ko ukuboko k'Uwiteka kwari hagati muri bo ngo kubagabanye kandi kubatatanye muri iki gihe cyo guteranyirizwa hamwe, kugira ngo abantu b'agaciro kenshi bari muri bo bayobejwe babashe guhumuka amaso, bityo babone uko bateye mu by'ukuri. Igihe nasomaga iri jambo byarantangaje cyane, aho ijambo ry'Imana rivuga ngo abantu abadivantisiti b'umunsi wa 7 baruhuka isabato, ariko harimo abantu bayobejwe. Umuntu arakubwira ati mvage naje muri iri torero nizi ibyaryo ndarikunda, atariko ndigeze musanga abantu ntago bizera ahubwo ibyo bintu nize njemo. Ibintu yize mbere y'uko azamo yaraje asanga ntibikurikizwa. Umuntu akaza avuga ati nabonye ibintu, ariko yageramo agasanga harimo abantu ibyo bintu batazi n'amakuru yabyo. Mwumve hepfo ko bakomeje basoza iki gika aravuze ngo none y'intumwa z'Uwiteka zibagejejeho ukuri, baba biteguye gutega amatwi no kubona ubwiza bw'uko kuri uburyo kutavuguruzanya, ndetse bagatandukana n'ibinyoma nabo bari bafatanije, bityo bakakira ukuri kw'agaciro kenshi, bagahagaraho bashobora gusobanura uruhande baherereyemo. Noneho hari igihe Imana yemera ko hari ibintu bibaho kugira ngo ize gutuma ubutumwa bwayo bugera ku ntego ku muntu wabaye mu bintu nawe atabirimo. Umuntu arakubwira tumva mbere ya COVID hari imyaka myinshi nabaye mu itorero ntazi ibyo ndimo, ati ubu nibwo nongeye kumva Imana inkanguye. Imana ishimwe cyane yuko hari ikintu Imana ishaka gukora ubwoko bwayo mbere y'uko buhagarara ku munsi w'Uwiteka. Tuba kubaza ikibazo gikurikira: mbese iyo hataza kuzaho ibi bihe bimeze gutya, iyo hataza kubaho ibintu tubona bigenda bituvanga, umuntu agatangira gutekereza ibintu tukabona tubyituyemo nk'itegeko ry'icyumweru, ariko rugamba rwo ku munsi w'Uwiteka, ni bande? Abantu bari gusara. Imana ni nziza cyane. Abantu bari kwiruka ku musozi
iyo baza kubona itegeko ry'icyumweru ribituyeho, ariko Imana yatangiye kumenyereza ubwoko bw'Imana ko bari kwinjira kuri icyo gika kandi neza, kugira ngo bamenye ubukene bwabo n'ubutindi bwabo, bibashaka gushaka mu maso y'Imana, kugira ngo babone imbaraga zo guhagarara ku rugamba umunsi w'Uwiteka. Ngiye kubasomera amagambo atangaje, paji ya 53. Mukurikire iki kintu ngiye kubasomera kuri paji ya 53 y'iki gitabo. Ni amagambo mu by'ukuri buri muntu wese nifuza ngo akurikire. Haranditswe ngo, neretswe ko abamarayika 4 bari bafashe imiyaga yo mu birere 4 kugeza igihe Yesu yarangije umurimo wo mu buturo bwera. Yabonye abamarayika b'Imana bafashe imiyaga ngo kugeza igihe umurimo wo mu buturo bwera ugomba kurangira. Mukurikire ikintu kirimo aha. Baravuze ngo, maze noneho ibyago 7 by'imperuka bibona gutera. Ibi byago byatumye ababi barakarira bikabije abakiranutsi. Batekereje ko dutumye Imana ibacira imanza, kandi ko baramutse badutsembye ku isi ibyago byabo byahagarara. Iteka ryo kwica abera riracibwa, maze bituma batakana amanywa n'ijoro basaba gutabarwa. Iki cyari igihe cy'amakuba ya Yakobo, nuko abera bose batakana umubabaro, maze ijwi ry'Imana rirabatabara. Ndagira ngo mucyumve, icyo ni igihe cyatangijwe cyiswe guhagarara ku rugamba rwo ku munsi w'Uwiteka. Ariko mwumva amagambo akurikiyeho, barakomeje bavuga ngo, noneho nerekwa itsinda ry'abantu bari bari mu mubabaro ukomeye. Hari itsinda ry'abantu bari bari mu mubabaro ugize gute ukomeye. Uwo mubabaro bari barimo wari watewe n'iki? Nerekwa itsinda ry'abantu bari bari mu mubabaro ukomeye, imyambaro yabo yanditsweho n'inyuguti nini ngo, mwarapimwe musangwa mudashyitse. Reka mbabwire, kuba Imana yaduhaye akagahe kadasanzwe kakakangura buri muntu wese ku buryo ufite amaso abibona, ku buryo umuntu ashobora kwitegereza akamenya igihe aho kigeze, ku buryo umuntu ashobora gufata isomo akarihuza n'irindi, ku buryo umuntu ashobora kujya muri Yesaya 24 bigashoboka akabyumva, akajya muri Matayo 24 ibintu akabyumva, akajya mu Byahishuriwe igice cya 3 umurongo wa 10 n'uwa 11 akabyumva, akajya mu Byahishuriwe 13 na 14 akabyumva, kugeza ugatangira kuvuga ngo mbese ni ibiki bigiye kubaho kandi ibintu bizakurikirwa n'iki. Ni umugisha twagize cyane, kandi kubona ko Imana imeze nk'iri gutangira gutegura ubwoko bwayo kugira ngo buhagarare ku munsi w'Uwiteka. Ariko si Imana ashaka kubukorera iki? Irashaka kubuha imbaraga, ariko mugiye kumva ikintu Imana ishaka gutanga, mugiye kumva urukundo rw'Imana muri ibi bintu, mugiye kubumva kuri aya magambo ngiye gusoma. Nabajije abo bantu abaribo, abantu babwiwe ngo mwapimwe musanga mudashyitse. Nabajije abo bantu abaribo, umumarayika aransubije ati, aba ni abigeze kubahiriza isabato hanyuma baradohoka barabireka. Ngo barimo batakana umubabaro. Iryo jambo rirakomeye cyane, ku buryo impamvu uri bwumva ukeneye imbaraga, impamvu uri bwumva ukeneye mwuka w'Imana, nuko ku musozo w'ibi bintu hari amahitamo ya buri wese azagaragaza n'uruhande yaherereyemo. Aba ni abigeze kubahiriza isabato hanyuma baradohoka barabireka, maze numva batakana ijwi rirenga bati, twizeye ibyo kugaruka kwawe kandi tubyigishanye imbaraga nyinshi. Mu gihe bavugaga barebaga ku myambaro yabo, maze bakabona ibyanditsweho, maze bakarushaho kuburunga. Nabonye ko bari baranyoye ku mazi afutse, maze asigaye bayasibangisha ibirenge byabo, abakandagira isabato munsi y'ibirenge. Iyo akaba ariyo mpamvu bapimwe basangwa badashyitse. Sinzi niba mwumvishe amagambo aratangaje cyane. Mu gihe abantu tugiye guhagarara ku rugamba rwo ku munsi w'Uwiteka rwo kurwanya isabato y'Uwiteka n'abaramya Imana mu buryo bwuzuye, harimo bagenzi bacu bagiye gukandagira isabato y'Uwiteka munsi y'ibirenge byabo, hanyuma Yesu aze ku ntebe y'imbabazi, ijuru ritangaze birarangiye, abo bana bazahindukira barebe imyambaro yabo, basanga iriho ibizinga, ngo ariko bari barigeze bishimira ukuri, bari barigeze bishimira kugaruka kwa Yesu, bari barabibwirije, ngo ariko bakandagiriye isabato munsi y'ibirenge byabo. Ubutumwa bari batwaye bwarahindukiye, baraburwanya nabo batabizi kuko batabaye maso. Ntabwo bigeze biga gukina, ntabwo bigeze biga kurinda. Ariko nimwumva ikintu Imana yakoze, hepfo turacyakomeje. Haranditswe ngo, hanyuma marayika twari kumwe
mwumve ikintu kiri aha. Hanyuma marayika twari kumwe yongeye kunjyana mu murwa wera, aho nabonye abamarayika baguruka berekeza ku marembo yawo, berekanaga ikarita y'izahabu. Umumarayika wari uhagaze ku marembo, ari nabwo nabonaga undi mumarayika uguruka bwangu aturuka hera cyane, arangurura ijwi rirenga, abwira abandi bamarayika, kandi afite ikintu mu kuboko kwe yazunguzaga impande zose. Ngo yabonye marayika uturutse ahera cyane afite ikintu mu kuboko yazunguzaga impande zose. Ndagira ngo tuze kucyumva. Nabajije umumarayika twari kumwe ubusobanuro bw'ibyo mbonye, yansubije ko ntazongera kubibona ukundi, ariko muri make aranyereka ibyo nabonye bisobanuye. Mu gihe Ellen White yari imyereko ari kumwe na marayika wamwerekaga, akabona marayika uvuye ahera cyane yihuta cyane, ngo akazunguza ikintu cyazunguruzaga ahantu hose. Baravuze ngo yabajije ubusobanuro bw'ibyo bintu, aramubwira ati umva ntabwo uzongera kubibona ukundi, atariko ikintu ngiye gukorera uraza kubisobanukirwa. Reka twumve ko tubisobanukirwa. Haranditswe ngo ni kuri paje 53 igika kijya gusoza. Ku gicamunsi cyo ku isabato umwe muri twe yararwaye, maze asaba ko bamusengera kugira ngo akire. Twese dufatanyiriza hamwe gusaba umuganga utajya unanirwa kuvura, kandi ubw'imbaraga ikiza yamanukaga, maze wa murwayi agakira. Mwuka Muziranenge yaramanukiye, nuko njyanwa mu iyereka. Nabonye abamarayika 4 bahawe gukora umurimo mu isi, kandi bari bagiye kurangiza. Yesu yari yambaye imyambaro y'ubutambyi, yitegerezanyaga impuhwe abasigaye, maze azamura amaboko ye, arangurura n'ijwi ry'imbabazi agira ati, amaraso yanjye data, amaraso yanjye, amaraso yanjye, amaraso yanjye. Hanyuma mbona umucyo mwinshi cyane uturutse ku Mana yari yicaye kuri iyo ntebe y'ubwami yera, maze amurikaho Yesu ari. Nuko mbona umumarayika woherejwe na Yesu aguruka bwanga, asanga b'abamarayika 4 bahawe umurimo bagomba gukora ku isi, azunguza cya kintu nibuka ikintu nababwiye ngo yari yabonye, nuko birangira avuze ngo ntazongera kukibona, ngo ariko ari buze kumenya amakuru yacyo. Mbega gusohora muri ibi bihe, mbega gusohora igihe ijuru riri guhendahenda abantu batiteguye, mbega ukuntu ijuru ridukunda nanone, mbega ukuntu ijuru ryongeraho igihe, mbega ukuntu ijuru. Ntabwo mfite imvugo nakoresha, ntabwo mwakumva uburyo Imana igenda isunika ibintu umunsi ku wundi kugira ngo byibuza irebe ko yaturoba. Reka nsubiremo aya magambo. Baravuze ngo nuko mbona umumarayika woherejwe na Yesu aguruka bwanga, asanga b'abamarayika 4 bahawe umurimo bagomba gukora mu isi, azunguza cya kintu yari afite mu kuboko kwe, arangurura n'ijwi rirenga ati, mube muretse, mube muretse, mube muretse, mube muretse. Yabivuze kane. Marayika uvuye ahera cyane ufite cya kintu yongeye kugarura ijwi rivuga ngo mube muretse, mube muretse, mube muretse. Barakomeza batubwira ngo iki? Kugeza igihe abagaragu b'Imana barangira gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga. Imana yari igihendahenda, yari ikibwira abamarayika ngo mube muretse kurekura, kuko ibibera mu isi byose Imana ibifiteho kontrole. Nta kintu na kimwe gishobora kubaho Imana itacyemeye. Nuhura n'umuntu akakubwira ati covid ntayo yanditse mu buhanuzi, uzamubwira ati ubuhanuzi wize uzongera ubwige neza. Ibintu nibiba ukabona birabaye. Mu gitabo cyitwa Ibyahishwe na Daniyeli haranditswe ngo iyo mu isi hari ikibaye, mu ijuru naho haba hari ikibaye. Igihe Sadoka, Meshaki na Abedenego bafatira ibyemezo byo kujya mu itanura ry'umuriro, mu ijuru naho hari icyabaye, baraje bajya mu muriro kugira ngo batabare abana babo. Iyo hari ikibaye mu isi no mu ijuru kiba kibaye. Kandi reka mbabwire, ijuru rirashaka kuduha umugisha, nitwe tuwibuze. Reka mwumve ukuntu byagenze. Maze mbaraza marayika twari kumwe ubusobanuro bw'ibyo numvise. Yarabwiwe kandi ngo ibintu ari kubona ntabwo azongera kubibona. Kubera iki? Ibintu bigiye gusohora mu gihe Ellen White wadahari. Ibintu biri kubwirwa njye nawe, kandi koko reka dushima Imana idukunda kugeza ubwo Yesu yagiye kuri data akamubwira ngo
amaraso yanjye data, amaraso yanjye data, amaraso yanjye data, abasigaye nabonye batiteguye. Muribuka ayo magambo ko nayasomye, ati ntabwo abasigaye biteguye. Reka nyasubiremo, reka nsubire inyuma gatoya, kuri paje 53 haranditse, nabonye abamarayika bane bahawe gukora umurimo mu isi kandi bari bagiye kuwurangiza. Yesu yari yambaye imyambaro y'ubutambyi, yitegerezanyaga impuhwe abasigaye, maze azamura amaboko ye, arangurura ijwi ry'imbabazi agira ati, amaraso yanjye data, amaraso yanjye, amaraso yanjye, amaraso yanjye. Hanyuma mbona umucyo mwinshi cyane uturutse ku Mana yari yicaye kuri iyo ntebe y'ubwami yera, maze umurika aho Yesu ari. Hahita hoherezwa marayika ufite cya kintu kizunguza, aza kubwira abamarayika ngo mube muretse kurekura imiyaga, ko imbata z'Imana ntabwo ziritegura ngo zishyirweho ikimenyetso. Reka nsoze aya magambo mwumve rero. Mbaza marayika twari kumwe kunsobanurira ibyo numvise. Nicyo abamarayika bane bari bagiye gukora. Yambwiye ko Imana ariyo yahagaritse izo mbaraga, kandi ko yahaye abamarayika bayo kurinda ibyo mu isi byose, ko abamarayika bane bahawe imbaraga n'Imana kugira ngo bafate imiyaga mu birere bine, kandi bakaba biteguye kurekura iyo miyaga. Ariko ko ubwo amaboko yabo yiteguraga kurekura iyo miyaga igiye gutangira guhuha, ijisho rya Yesu ryuje impuhwe ryitegereje abasigaye batashyizweho ikimenyetso. Ikintu mwacyumvishije? Ijisho rya Yesu ryitegereje abasigaye batashyizweho ikimenyetso. Niyo mpamvu twasohoraga muvuga ngo data amaraso yanjye, data amaraso yanjye, data amaraso yanjye. Kansoze mwumve amagambo. Ijisho rya Yesu ryuje impuhwe ryitegereje abasigaye batashyizweho ikimenyetso, maze yereka se ibiganza mwinginga, amubwira ko yasheshe amaraso ye ku bwabo. Hanyuma undi mumarayika aroherezwa ngo aguruke bwanga asange abamarayika bane, ababwire gukomeza iyo miyaga kugeza igihe abagaragu b'Imana bamarira gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga rwabo. Mbega urukundo rw'Imana, mbega ukuntu Imana yihangana. Imana ireba abasigaye isanga batiteguye. Muzi ibyemezo byagiye bifatwa umunsi ku wundi, ati ku itariki izi n'izi nta muntu uzongera no kurira indege atarikingije. Ibyemezo byagiye bifatwa umunsi ku wundi, ati noneho rwose ubu nta n'umuntu uzongera kujya aha n'aha ngaha uterekanye ibyo byemezo bigahinduka umunsi ku wundi, umunsi ku wundi. Oya, kugeza ubwo hari n'ubwo ubona ibyemezo bifatwa abantu bacanganyukirwa, umuntu akajya avuga ibintu uyu munsi ejo akavuga ibindi, ukahita ubona ko isi yagize gute, yacanganyukiwe. Ngo umuhanga umwe yavuze, ngo n'undi muhanga yavuze, kugira ngo abantu b'Imana rebe ko Imana yabaronka, ubundi ngo mube mufashe imiyaga. Reka mbabwire, Imana ishimwe ko yaduhaye akagahe keza kugira ngo dusenge, kugira ngo tubwire Imana igire ikintu dukorera. Dukeneye imbaraga y'Imana, ko tugomba guhagarara ku rugamba ku munsi w'iteka. Tugomba guhangana n'abanyabutware n'abafite ubushobozi, tugomba guhangana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru, tugomba guhangana n'isi yose. Ariko ijambo ry'Imana rikatubwira ngo bazarwanya umwana w'intama, ariko umwana w'intama azabanesha. Ndashimira Imana cyane yuko igenda itwongereraho agahe, ariko buriya imbabazi ngo zizagumya gutakamba igihe kirekire nubwo zaba zititaweho. Ibyo tukabyo mu minsi y'imperuka, ingingo ya 671 haranditswe ngo ubwo isarurwa ry'isi rizaba riri hafi yo kugera ku musozo. Iryo jambo ubwo isarurwa ry'isi rizaba riri hafi yo kugera ku musozo waryo, hasezeranijwe ko hazatangwa impano idasanzwe y'ubuntu bw'umwuka kugira ngo yiteguze itorero ibyo kuza k'umwana w'umuntu. Iryo suko ry'umwuka rigiranwa n'imvura y'itumba. Imana hari ibintu ishaka gukora mbere y'uko haza ikintu bita itegeko ry'icyumweru mu gahato. Kuko itegeko ry'icyumweru ryo turarifite, kuko ryamaze guterekwa imbere y'abatuye isi. Ibyemezo byose bifatwa biravuga ngo hagomba kujyaho umunsi kugira ngo ibyaremwe biruhuke. Uwo munsi ni ukuwushyiraho hatirwa abantu, ntabwo ari ukuwushyiraho ko wamaze gushyirwa.
mwumve hepfo ingingo ikurikira iyi ngiyi ya 672 handitse ngo mbere y'uko ibihano by'Uwiteka bigenderera iyi si yacu mu bwoko bw'Imana hazabamo ikanguka ryo kwera nk'uko mu bihe bya mbere ritigeze riba iherezo mu gihe cy'intumwa. Umwuka n'imbaraga by'Imana bizasukwa ku bana bayo. Imana ashaka kudusukaho imbaraga y'umwuka wera, kandi ibyo ni igitangaza gikomeye cyane. Niyo mpamvu dukeneye kumenya ngo kuki dukeneye umwuka wera. Nese undi hari ni iyihe mpamvu? Nuko tugiye guhagarara ku rugamba ku munsi w'Uwiteka. Twegereje mu bihe tugiye guhagarara kuri wa mwanya aho umuntu wese agomba kugaragaza nimba arahisemo uruhande rw'Imana cyangwa ataruhisemo, niba arabanye n'Imana mbere y'icyo gihe cyangwa atarabanye nacyo. Ngo ariko igihe Yesu yitegerezaga mu basigaye ngo yasanze batiteguye, nta kimenyetso bafite, kugeza ubwo basabye ko abamarayika b'Imana bagomba kongera kugumana imiyaga ngo kugira ngo Imana yabanze yongere ikora umurimo. Reka uzi ko ubu rero Imana igiye idukorera ibintu twebwe twabireba amaso yacu ya kimuntu ntitubone ikintu Imana yadukoreye. Reka mbabwire, Imana yaduhaye ibi bihe kugira ngo buri wese yongere yisuzume mu mutima, areke kurwanya umwuka w'Imana, ahindukirire Imana amaramaje kugira ngo Imana imuhe imbaraga kandi zo gutsinda, kandi zirahari. Umwuka w'imbaraga ukora iki? Turaje tubyige neza, kandi dukeneye kubisobanukirwa impamvu dukeneye n'ingingo yitwa imbaraga y'umwuka w'Imana. Nuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo kandi muzahabwa imbaraga umwuka wera nagira gute nabamanukira nibwo muzabaga bo kumpamya. Bazahamya hehe? Yaba i Yerusalemu bagomba guhamya, mu bakikije bagomba guhamya, ariho hose bazahamya, kandi bagomba guhamya Imana bamenye. Ariko ikintu cyantangaje igihe Yesu yabwiraga abigishwa be ko agiye kubaha mwuka wera, yababwiye ikintu gikomeye cyaje gutuma ntekereza ubwo nasomaga iri somo ndi gutegura iki cyigisho. Cyantangaje cyane muri Yohana igice cya 16, ngira ngo nuhereye ku murongo wa 5 kumanuka. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo, wenda reka iryo somo turisome. Yohana 16 ngiye kwisomera umurongo, kanisomera umurongo wa 8. Ndashaka ingingo ivuga ngo ubwo azaza ni mwuka w'Imana azatsinda bisi. Iyo jambo rirakomeye cyane. Ubwo mwuka w'Imana agomba kuza, ikintu cya mbere agomba gukora ni ugutsinda, kandi gutsinda ntabwo ari ibintu biba byoroshye. Azatsinda bisi kugira ngo umuntu azagamburure yemere icyaha cyace bugufi, ntabwo ari ikintu cyoroshye. Kandi mwuka w'Imana mu mbaraga nk'uko turi kugumya twiga iki cyigisho twinjiyemo, ndagira ngo mbabwire yuko agereranywa n'ibintu bitatu. Ndibuze kwibanda ku bintu bibiri kuko mwuka w'Imana we twagumya kumwigira mu buryo bwagutse, kuko murabizi mwuka w'Imana igihe Yesu yajyaga mu ijuru nyine yaramutanze kugira ngo agumye afashe abizera mu gukoma no kugera mu bushake bw'Imana no gusohoza ivugabutumwa. Ariko reka twirebere mwuka w'Imana mu bintu bitatu tuze kubitindaho cyane. Icya mbere, mwuka w'Imana yegeranyijwe n'umuyaga, kandi mwuka w'Imana yegeranyijwe n'imvura, ndetse mwuka w'Imana yegeranyijwe n'umucyo, urumuri. Ibintu birakomeye cyane. Dukeneye kuba dufite ibyo bintu bitatu rero. Dukeneye kuba ibyo bintu biri ku mibereho yacu, kuko aribyo bigaragaza imbaraga y'Imana yahinduye imibiri yacu. Kandi guhinduka ntimugire ngo ni ikintu cyoroshye. Buriya guhinduka ntabwo ari ikintu cyoroshye. Ngira ngo muribuka ukuntu Abisirayeli bavuye muri Egiputa rwose bihannye, ariko kugira ngo bazahinduke bagere ku mugambi w'Imana yabashakagaho, murabizi ukuntu byagoranye cyane, kugeza ubwo ibyanditswe byabitubwira ngo abantu bageze i Kanani ni abantu 2 gusa, kandi mu bantu bahagurutse murabizi bari benshi cyane. Niyo mpamvu rero dukeneye imbaraga y'umwuka w'Imana ku rugero rwose waba uriho n'urwego rwose waba uriho. Nushaka uri umutangizi, nushaka uri umuntu wumvise ijambo ry'Imana bwa mbere ukaba uri umushyitsi, ukeneye umwuka w'Imana. Nushaka uba urimenyereye ukaba waravukiye mu itorero ry'Abadiventisiti umunsi wa 7, ukaba warigeze unyihana ukababarirwa n'Imana ukaba ufite ibyo bihamya, ukeneye umwuka w'Imana. Azatsinda bisi. Kugira ngo ubwire umuntu, umubwire uti ariko uyu murongo urimo ntabwo ari umurongo w'Imana, ahita akubwira ati ariko idini yacu natwe turasenga twemera na Bibiliya, kandi ntabwo ashaka gutsindwa na mwuka w'Imana.
akubwira ati nanjye ngira idini, ati ni idini abasokuruza ntabwo nayihemukira. Ugasanga abantu gukunda Imana byamaze kuvaho, gukunda ijambo ry'Imana ibyo bintu byamaze kuvaho. Hari isomo tugiye gutindaho mu gihe tureba ku muyaga, kuko nababwiye ko umwuka w'Imana yagereranyijwe n'umuyaga. Murabizi ni isomo mwese muzi nari butindeho cyane muri Yohana igice cya 3 umurongo wa 8, wenda reka mbariho nisomera. Ni amagambo ibyanditswe byera byavuze ngo umuyaga uwuha ushaka ukumva guhuha kwawo. Umuyaga uwuha ushaka ariko ukumva guhuha kwawo, ngo ariko numenya aho uva cyangwa aho ujya. Baragiye baravuga ngo niko uwabyawe n'umwuka wese amera. Iri jambo narikunze cyane igihe nifuzaga kumenya imbaraga y'umwuka w'Imana, byashoboje kujya gushaka uburyo umuyaga ukorera mu giti, noneho kugeza ubwo gihuha. Ariko nasomye amagambo ndaje nayabasomere mu gitabo cyitwa Ivugabutumwa. Baranditse baravuga ngo uko umuyaga uhuha ukageza ubwo utuye igiti hasi. Iryo jambo ryarantangaje, ndaje nyabasomere. Igihe Yesu avuga ngo umuyaga uhuha mu mashami y'ibiti, kandi namwe murabizi niko kuri guhari, ujya ubona ishyamba ukabona umuyaga urimo, ariko ntushobora gusobanura ngo dore umuyaga nguyu cyangwa nguyu. Ariko iyo urebye uburyo unyeganyeza ibiti tumenya ngo umwuka arahari, umuyaga urahari. Noneho rero umuyaga uranyeganyeza, ariko umuyaga ntabwo unyeganyeza gusa, hari n'ubwo umuyaga utura hasi. Ariko nkomeza reka mbereke akantu nabonye hano karantangaza. Mbere y'uko hari akantu nabonye k'umuyaga nshaka kubereka, mbona ukuntu umuyaga ari ikindi kintu. Nahise mbona nyine umwuka w'imbaraga. Reka nkabereka akavidewo kari aha, nifuza kukabereka, ntabwo ari kanini. Okay. Ini adalah misalnya, kita tidak bisa ambil kamu yang kita ada di sana. Ubonye ikintu bita umuyaga uraza ugakubita igisenge cy'inzu ukakizamura, ukagenda ukakijugunya kure cyane, ku buryo wibaza ngo abantu bubatse iyi nzu ko ari abahanga, ibintu bigenza kugeza ubwo umuyaga uterura ikintu ukakijyana ukakijugunya kure cyane. Nubwo Yesu yagerageje kugaragaza uburyo umwuka w'Imana agereranywa n'umuyaga, ariko cyangwa kugaragaza uburyo umuyaga ukorera mu mashami y'ibiti, ariko ntagarukira aho ngaho. Umuyaga nanone ushobora gukoresha imbaraga nyinshi cyane ku buryo ugusha ibiti hasi. Reka mbasomere amagambo ndimo mbabwira mu gitabo cyitwa Ivugabutumwa, mwumve imikorere y'umwuka w'Imana mu mbaraga. Buriya dukeneye umwuka w'Imana mu mbaraga, kugeza ubwo ugomba kugenda ugatsinda ikintu cyose cyananiranye kigashoboka kubw'ubuntu bw'Imana, kubw'imbaraga y'Imana. Reka dusome kuri paje 224 aya magambo ahari. Ngiye kubasomera ni nakagingo kabanza, haranditswe ngo nubwo tutabasha kureba umwuka w'Imana, tuzi ko abantu bapfiye mu bicumuro n'ibyaha batsindwa mu mitima yabo, kandi bagahinduka bitewe n'imikorere y'umwuka wera. Abapfapfa n'abayobagurika bahinduka abantu badakebakeba, abinangiraga imitima barihana ibyaha byabo, kandi abatizeraga Imana bakayiringira. Ko niko umwuka w'Imana akora. Abakinnyi b'urusimbi, abasinzi n'abahehesi bahinduka abantu bahamye, birinda muri byose kandi bimbonera. Ibyigomeke ni nako ubwo kwizima bahinduka bagwaneza kandi bagasa na Kristo. Iyo tubonye izo mpinduka mu mico y'abantu, tumenye tudashidikanya uko imbaraga y'Imana ihindura imitima, yahinduye uwo muntu wese uko yakabaye. Ntabwo twabonye umwuka wera n'amaso yacu, ahubwo twabonye igihamya cy'umurimo we ku mico yahindutse bari basanzwe ari abanyabyaha binangiye kandi bafite umutima ukomeye nk'ibuye. Uko umuyaga uhuha mu biti,
binini ukabikoza hirya no hino kugeza ubwo ubigusha, niko n'umwuka wera ashobora gukora mu mitima y'abantu, kandi nta muntu ushobora guhagarika umurimo w'Imana. Imbaraga y'Imana ifite ubushobozi bwo guhirika bya bintu byananiranye, kugeza ubwo umuntu yemera agasiga icyubahiro cy'ahantu yaranguwe neza, akajya ahantu ahubwo bazavuga ati waje hano warasaze. Mwuka w'Imana agamburuza umuntu akamuhagurutsa mu iduka rye akavuga ati ubucuruzi nakoraga butemewe, ubucuruzi nakoraga niba amafagitire, ubucuruzi nakoraga niba leta, ibintu bivuyemo kuko umwuka w'Imana agenda agahirika ibintu biremereye bikemera. Ubu dukeneye umwuka w'Imana ushobora kudufatisha ibyemezo ku buryo abantu babirebera amaso ya kimuntu bakavuga ngo icyemezo wafashe ati ubu ni ubusazi. Umwuka w'Imana agera ku muntu akamugamburuza akamuvana mu bintu yakundaga akabireka bikemera. Dukeneye umwuka w'Imana mu mbaraga kuko dukeneye guhagarara ku rugamba rw'umunsi w'iteka, ariko dukeneye kuba twaratsinze mbere ko tugeramo. Dukeneye imbaraga y'Imana yika ibintu biremereye ku buryo umuntu avanwa mu ntege nkeya agahinduka umunyambaraga, uwatsindwaga agatsinda kubw'umwuka w'Imana. Ariko mwumva amagambo ngiye kubasomera mu gitabo cyitwa Uwifuzwa ibihe byose. Hari ibintu tugiye kureberaho umwuka w'Imana nubwo turi kumwiga gutya. Umwuka w'Imana akora mu buryo butangaje. Igitabo Uwifuzwa ibihe byose, iri somo ryo muri Yesaya igice cya 11 mu buryo bwuzuye. Ni isomo ryuzuye kandi buri muntu wese agomba kwiga kureberaho intambwe ku yindi. Ni isomo buri muntu wese akwiriye gutindaho cyane. Mwumve Ellen White asobanura umwuka w'Imana. Aya magambo ndabizi ko mwayasomye, nanjye ubwanjye ndayakunda rwose. Ngiye kuyabasomera kuri page 456, ariko mukurikira amagambo ariho. Aya magambo yahise amamiriza impamvu dukeneye umwuka w'Imana kurusha ikindi gihe cyose cyatambutse. Kandi nongeye kubasomera aya magambo nasomye mu gitabo inyandiko z'ibanze, kongeye kubona uburyo mu ijuru bwaho bafashe icyemezo ngo nimube muretse. Hari abantu nabonye bo mu bwoko bw'Imana batarabona umwuka w'Imana, batarahinduka, badafite ikimenyetso cy'Imana. Amagambo y'Imana atarakorera muri bo kuko niyo mwuka w'Imana akoresha. Umwuka w'Imana nk'ikimenyetso Abefeso bataragishyirwa mu ruhanga, kandi utashyizweho ikimenyetso cy'Imana egare ko agomba kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa. Kandi tugomba kugaragaza imibereho yo guhinduka mbere ko tugera kuri uwo munsi. Reka mwumve amagambo. Yego, page 456 haranditse. Ubwo yasobanuraga abigishwa b'ibyerekeye umurimo w'umwuka wera, Yesu yifuzaga kubatera ibyishimo ndetse no kubaha ibyiringiro byarangwaga mu mutima we. Ikintu ashaka kuduha ngo ni ibyiringiro byarangwaga mu mutima we. Yashimishijwe n'ubufasha butangaje yageneye itorero rye. Umwuka wera ni Imana isumba izindi zose, yashoboraga gusaba se wo mu ijuru kugira ngo abantu be bongerwe imbaraga. Abantu be ni abantu b'Imana, ariko ngo bagiye kongerwa iki? Imbaraga. Wari ikintu kimwe mu bintu bitangaje ni uko umwuka w'Imana akora mu buryo bubiri. Reka mbivuge rwose nkoresheje iyo mvugo ngo mu buryo bubiri. Ubwa mbere hari umwuka w'Imana uza guhendahenda imitima kugeza ubwo yemeje kwihana, ariko hari na mwuka w'Imana wongerwa abantu bamaze kwihana kugira ngo barusheho gutsinda intambwe ku yindi, bahore banesha, bagiye bahora banesha. Baranditse ngo iki? Kugira ngo abantu bongerwe imbaraga. Mwuka wera yagombaga gutangwa mu buryo buhoraho. Ntabwo umwuka w'Imana atangwa rimwe. N'uyu munsi twakira umwuka w'Imana ukumva umwuka w'Imana yakuzuye, yaguhinduye imibereho, yahinduye icyerekezo cyawe n'ibyo wabagamo, ukumva ibindi byemezo wafashe. Ntabwo iyo ntambwe ariyo ya nyuma, ahubwo ni intambwe yo gukomeza. Bavuze ku kintu gikomeye kuri Simoni umwe watwaje umusaraba Yesu, abandi wabateye isoni. Baravuze ngo Simoni yiviriye mu misozi ageze mu nzira iva mu rukiko kwa Pilato igikaruvari. Yesu umusaraba wamunaniye kubwo inimba n'agahinda n'umunaniro, ngo haza Simoni uyiviriye mu misozi ngo yitegerezaga Yesu amugirira impuhwe. Abantu bose bari baraho baranditse amagambo akomeye, baravuga ngo abayuda b'ubwabo baravuga ngo ntibashobora kwikorera umusaraba watuma batajya mu minsi mikuru ya Pasika. Kandi babonaga ari nko gucirwaho iteka kwikorera umusaraba.
Simoni ngo yarawikoreye ngo agenda yishimye cyane ngo yari yarize ibya Yesu ariko ataramuhindukira ataramwizera. Baranditsemo ijambo ryantangaje muri tuzo byose baravuze ngo kuva icyo gihe yakomeje kwikorera umusaraba, yakomeje kuwukunda, yakomeje kuwizera, ngo waje gutuma dushobora kongerwa imbaraga kugeza ubwo agenda akajya mu ijuru kugira ngo aduhe iyo mbaraga yo guhinduka. Haranditse mu kihepfo Mwuka Wera agomba gutanga mu buryo buhoraho kuko bitabaye ibyo igitambo cya Kristo cyari kuba nta mumaro gifite. Imbaraga Satani yari imaze igihe yiyungikanye kandi abantu benshi bari barabaswe n'iyo mbaraga ku buryo bukomeye. Kwitarura icyaha no kugitsinda byari gushoboka gusa binyuze mu mbaraga z'uwa gatatu mu butatu buziranenge, ariwe wagombaga kuza mu mbaraga ze zuzuye z'ubumana. Ariko ndajya mu muvemo iri jambo kwitarura icyaha, ariko abantu bajya bitarura icyaha cyangwa ahubwo abantu bakishoramo. Uyu muntu akavuga ngo ubuse ngo ntava hanga, urumva ngo niho twari dufite imibereho, ariko twabonye umuntu waduhaye ubuhamya wagiye mu mashyamba, ugiye kujya mu mashyamba ahubwo ngira ngo nubwo atarajyamo niho azakomereza. Yemera gusiga umunezero w'isi. Dufite indirimbo ivuga ngo nzinutswe iby'isi nhisemo Yesu. Ubu ni igihe cyo kwanga isi kuko nayo nidukunda turabashyitsi n'abimukira mu isi. Umuntu ushaka kuyigira iwabo rero uwo nguwo na Mwuka w'Imana azigera mwifuza. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Mwuka w'Imana agomba gutanga mu buryo buhoraho, kandi si ibyo gusa ngo kwitarura icyaha no kugitsinda byari gushoboka gusa binyuze mu wa gatatu mu butatu buziranenge, ariwe agomba kuza mu buryo bw'Imana. Mwumve hepfo amagambo akurikira uko avuga. Aravuga ngo Mwuka Wera niwe utuma ibyakozwe n'umucunguzi w'isi bigira ireme kugira ngo umuntu yihane. Hakenewe Mwuka Wera. Barakomeje ngo Mwuka Wera niwe utuma umutima ushobora kwezwa. Umuntu akezwa bikemera. Niyo mpamvu ugomba kumenya impamvu umukeneye kandi agomba kuza ari imbaraga. Buriya kugira ngo umuntu azezweho ikintu, ubundi kweza buriya ntugire ngo ni ibintu byoroshye, ni nko gukuba. Kwezaho ikintu umuntu birasaba izindi mbaraga. Binyuze mu Mwuka Wera uwizera ashobora guhinduka umuragwa wa kamere y'Imana. Kugira ngo tugire kamere y'Imana dukeneye Mwuka Wera. Kristo yatanze Umwuka we n'imbaraga ituma dushobora gutsinda irari rya kamere ndetse n'ingeso twateze tuganisha ku kibi. Kandi Kristo akoresha Umwuka we kugira ngo ahitorere imico ye. Kugira ngo tugire imico y'Imana hakenewe Mwuka Wera. Avuga ibyerekeye Mwuka Wera. Yesu yavuze ati azampesha ikuzo. Umukiza yaje guhesha si ikuzo, yerekana urukundo rwe. Bityo Mwuka agomba guhesha Kristo ikuzo, agaragariza abatuye isi ubuntu bwe. Ishusho y'Imana ikwiye kwerekanirwa mu bantu. Icyubahiro cy'Imana, icyubahiro cya Kristo nibyo bituma imico y'abantu ishobora gutungana. Icyubahiro cy'Imana, imico ya Kristo bitewe na Mwuka w'Imana byo bishobora gutuma imico y'umuntu itungana. Dukeneye gukunda Imana twihanganira, idashaka kujya n'urimbuka kugeza ubwo Imana igumya guherera ngo ndabona abantu batarakira ikimenyetso cy'Imana. Kandi nimujya mu gitabo cy'ibyaduka byo mu isi y'imperuka bakoreshemo imvugo ivuga ngo igihe cyose umuntu agifite icyaha ntashobora guhabwa ikimenyetso cy'Imana. Ikimenyetso cy'Imana gishyirwa ku ruhanga rw'umuntu wamaze gutsinda irari ryose, wamaze gutsinda icyaha cyose, utakica isabato, icyaha cyose cyararetswe, umuntu aracyatuye akakireka. Bikenera rero Umwuka w'Imana ku rugero rukomeye, kandi agomba kuza ari imbaraga zo gutsinda ibintu we byakunaniye gutsinda. Ubu ukeneye kumwemerera akakwemeza ko ijambo ry'Imana ariko rivuga, kuko Umwuka w'Imana akoresha ijambo rye. Niyo amagambo dufite n'ubundi muri Yohana 13:13, uwo naza azanyubahiriza kuko atazavuga kubwe, ahubwo azababwira ibyenda kubaho. Azababwira ukuri kose, azababwira Yesu kandi ababwira n'ibyenda kubaho. Azabemeza ko amagambo y'Imana ntabwo ahinduka, kandi amagambo y'Imana ni ukuyumvira kugeza ubwo anakugamburuza ku bintu bikomeye cyane bikamera nk'aho umuyaga waje ukagusha igiti. Kandi si ibyo gusa, Umwuka w'Imana nanone ngo akora nk'imvura. Imvura niyo mpamvu tuba dukeneye imvura y'umuhindo n'iy'itumba. Hari akandi kavidewo ngiye kubereka kantangaje nako mbona karatangaje cyane.
ngende gukora n'umukozi hano gusa iki rero impamvu mbere tunabizi ko muzi n'ibindi byose byagiye biho bidasanzwe ni ukugira ngo turusheho kumenya ngo kubera iki ijambo ry'Imana ryagiye rigereranya imvura ni ukugira ngo twige kumenya ngo hari uburyo Imana ikoreramo mu buntu kugeza ubwo igiye igakora n'ibintu bidasanzwe. Abantu ku muhanda bashyizemo imbaraga zose, umuhanda ukagenda ugacika, uburyo abajyaga muri ambiyase birahagarara kubera ko iyo umwuka w'Imana ageze ku muntu hari ibintu abihagarara bikemera, hari ibintu kugubuka bikemera, hari ibintu bivaho bikemera. Niyo mpamvu dukeneye gusaba imbaraga y'Imana ku buryo ugomba kuvuga ngo mfite ibintu biremereye, mfite ibintu byananiye, ariko nkeneye umwuka w'Imana ngo ibyo bintu bicike kandi byemere kubera umwuka w'Imana. Oya, umuhanda ugacika, ambiyase zigahagarara, umuntu yongera kwambuka ngo ava hajya ahangaha, abajya kwishimisha umuhanda bakawubura bakavuga ati umwuka w'Imana aranyemeje ko ibintu ngomba kubivamo, ukabivamo kandi bikemera kubw'imbaraga y'Imana. Tujye mu gitabo cy'umuhanuzi Yoweli. Igitabo cy'umuhanuzi Yoweli, mujye muri Yoweli igice cya 2. Igitabo cy'umuhanuzi Yoweli ni igitabo cyiza cyane kigenda kikatubwira ibihe byacu byabisoza, kandi dukwiye kuzirikana cyane yuko dukeneye imbaraga y'Imana mu buryo bukomeye cyane. Yego, Yoweli igice cya 2, nanjye mpagere, tugiye gusoma duhereye ku murongo wa 16. Handitswe amagambo avuga ngo mbese ibyo kurya ntibyaduciwe imbere tubireba. Nimukurikire amagambo. Kumwibuka yuko umwuka w'Imana kugira ngo atsinde umuntu akoresha ijambo ry'Imana akamwemeza kugeza ubwo agamburura ku bintu bisabye imbaraga. Ariko nanone mbabwira iki ngiki, hari abantu umwuka w'Imana akora nk'umuyaga wiwira mu biti bagahita bakira umwuka w'Imana kuko boroheje, kuko abo bantu ntabwo bakomeye mu kumva iby'Imana. Ariko hari abantu bameze nk'ibiti by'inganzamarumbo ku byo bafite ibintu bizasaba ko umwuka w'Imana azameze nk'imbaraga ku buryo nawe uzabira akavuga ndetse ikintu gikomeye mu buzima. Kamwumve Yoweli uko atubwira. Mbese ibyo kurya ntibyaduciwe imbere tubireba, umunezero wo kwishima ugashira mu nzu y'Imana yacu. Ibintu byarabaye cyangwa ntabwo byabaye? Mwumve amagambo. Imbuto zumiye ku mayogi, ibigega birimo ubusa, ibigonyi byarasenyutse kuko imyaka yumye. Yemwe nimwumve uko amatungo aboroga, amashyo y'inka yananiwe kuko yabuze ubwatsi, imikumbi y'intama yanyukiwe. Ay'Uwiteka ni wowe ntakira, kuko umuriro watsembyeho imyanya byo mu butayu, kandi ibirimi by'umuriro byatwitse ibiti byose byo ku misozi, ndetse n'inyamaswa zo mu ishyamba nazo zirakwifuza, kuko imigezi y'amazi yakamye, kandi umuriro watsembyeho ibyanya byo mu butayu. Ubu ibintu byose bifite akaga. Muzi ko ari abantu bapfuye kubera ko badafite n'uburyo bwo kugera kwa muganga, inzira zitagendwa. Ibintu byose bifite akaga ku buryo ibintu biragenda bikabaho. Nakunze amagambo bavuze ku musirikare wari abasirikare 100 mu gitero cyarimo kibamba Yesu. Namwizeho ibyo birantangaza cyane. Baravuze ngo uwo musirikare igihe yumvaga Yesu avuze ngo birarangiye, ngo yari yerekeye Yesu. Icyo ni ikintu bavuzemo kandi cyanejeje, ngo yari yagumye gukurikirana intambwe ku yindi y'ibyabaga. Buriya abantu benshi ntabwo bakurikirana intambwe ku bindi y'ibiba, ahubwo hari ibintu biba biri mu mitwe yabo bagumishamo gusa, ku buryo niyo bibaye ntabwo bamenya ibigomba nyine birangira bibaye amakuru y'ahandi. Kandi ibyo bintu byabo byagombye kubigisha uburyo bashobora kubafatisha ibyemezo bidasanzwe. Mwibuke amagambo dusoma kuri Yakobo, nawe ariwe cyitegerezo cyacu cy'abana bagomba gusenga muri iyi minsi. Baravuze ngo Yakobo atekereje ko mwene se aje kwihorera. Ibyo bintu arabikura mu mutwe biraremera.
imana igihemereza ibintu kugira ngo abantu bige kubitekerezaho bayigarukire, oya bongere batuze bavuga ati ariko mana ni iki kimwe. Ibintu biratangaje cyane. Reka mwumve rero igice cya kabiri, aho nasomye mu gice cya mbere, igice cya kabiri ngiye kwisomera umurongo wa 12, mwumve amagambo ahari kugeza ku murongo wa 14. Ndakomeza ngeze ku murongo wa 16. Baravuze ngo Uwiteka aravuga ati ariko n'ubundi mungarukire imitima yanyu yose, mwirize ubusa murire mu buroge, imitima yanyu aba ariyo mutanyura, mureke imyenda yanyu, muhindukire Uwiteka Imana yanyu kuko igira impuhwe, yuzuye n'imbabazi, ntiyihutira kurakara, ahubwo ihorana ibambe ryinshi, kandi yitangira kuzana ikibi. Ninde uzi ko itazahindukira ikigarura ngo ibasigire umugisha? Mbona uko mutira Uwiteka Imana yanyu amaturo y'ifu n'ay'ibinyobwa. Muvugirize impanda i Siyoni, mutegeke kwiriza ubusa, mugire iteraniro ryera, muteranye abantu mweze iteraniro, muteranye abakuru n'abana n'abakiri kwibere, umukwe nasohoke mu nzu ye n'umugeni mu nzu yarongorewemo. Imana hari n'ibintu iri kwemera ko bihinduka kugira ngo abantu bige gushaka Uwiteka. Reka mbabwire, dukeneye gushaka Uwiteka, ariko ikintu gitangaje, Uwiteka ntabwo yavuganye natwe. Ibintu mwabibonye, nari ndimo mbabwira amakuru y'umusirikare. Wari uyoboye abasirikare 100 bari mu gitero cyagombaga kubamba Yesu, ngo igihe yitegerezaga ibyabaye byose, yitegereje abandi bagiye babambwa, yitegereje amakuru ko yakurikiranye yose, aravuga ngo ni ukuri umuntu yari umwana w'Imana. Ngo abantu bose bari baraho bavanye amaso mu mpande zitandukanye ngo bayahanga kuri wa musirikare wari uyoboye abasirikare 100. Ari umusirikare ukomeye. Ngo iryo jwi ngo uwo muntu yari yizeye Kristo by'ukuri, ibyabaye byose byamuteye kubona ko ari umwana w'Imana. Ibaza kugira ngo bahamye umuntu bari kubamba. Umusirikare n'isi cyo birantangaza. Nanyuzwe muri kintu cyitwa ngo yakurikiranye ibyabaye byose kugeza ubwo ku munota wanyu yaravuze oya sinagumya gushidikanya, nakurikiranye akantu ku kandi, nabonye umwana w'intama w'Imana, kandi abandi bose bari kumuciraho iteka bamucira mu maso. Abantu bazamenya bazagira amahirwe ni abantu bazi gukurikirana kugeza umwuka w'Imana agiye akabahishurira ibintu bavuga ngo mbese byanditse he, kandi kuko binanditse abantu bagira ngo ntabwo byanditse. Biba byanditse, birananditse pe, ndetse cyane biranditse cyane. Ubwo ibintu ugomba gusohora kose biranditse ku buryo bizinguka, ukahita ugenda ukabona ibintu birazingutse urabibona. Reka mbasomere amagambo atangaje muri Amosi igice cya 4. Amosi igice cya 4 tugiye gusoma twere ku murongo wa 6. Numva amagambo ahari. Nanjye nabategetse ko akanwa kanyu kicara ubusa mu midugudu yanyu yose. Mu midugudu yose ubwoko bw'Imana bwicaye nta kintu buvuga. Hari n'abantu batangiye isabato ya mbere yo kudawuni batazi ngo baranabitwara barabigenza gute mu rugo. Oya atazi ngo aratora indirimbo, arasenga, arafata abantu 5 bashyire muri gahunda nabo ubwabo batageze no kuri 5. Oya ibintu byacanze abantu. Aratangaje cyane. Nanjye nabategetse ko akanwa kanyu kicara ubusa mu midugudu yanyu yose, mu buri byo kurya aho mutuye hose, ariko ntibyatuma mungarukira, ni Uwiteka avuga. Mbege ngo mwumve biri jambo. Mbese Uwiteka avuze ko impamvu ibyo bintu byaje ko ari kugira ngo bigende ni kugira ngo mwumve ko tugiye gusoma amagambo menshi, ariko hari ijambo nshaka ko rimwe rikurikira irindi, ukarushaho kuremereza ibintu ukurikije ibyo ubona, ukurikije aho uri, ukurikije ibikubaho, ukurikije ahantu duhagaze, bikagutera gukora ikintu cy'ingenzi kitwa kunesha ibintu byananiranye, nk'uko umuyaga urandura ibiti by'inganzamarumbu. Mwumve ko ntanditse. Nanjye nabategetse ko akanwa kanyu kicara ubusa mu midugudu yanyu yose, mu buri byo kurya aho mutuye hose, ariko ntibyatuma mungarukira, ni Uwiteka avuga. Abantu bisanze mu mazu kugeza ubwo umuntu yari atazi ngo arakora iki. Se ndabwira madamu abwirize, umwana dufite kari mutoya se arakora iki se muri gahunda ko hajya abantu 5. Oya abantu bose bisanga ahubwo ni ukuryama abantu bagaporonja cyane. Ariko ibyo ngo ari kugira ngo abantu bagarukire nde. Urumva ko Imana yacu ari nziza. Mbese Imana iri kwemera ko ibintu bibaho. Yego
imana iri kwemera ko ibintu bibaho kuko abantu banze kugarukira uwiteka kandi ntabwo ari abo mu isi gusa bari kurwanya imana gusa nabo mu bwoko bw'imana twasubiye inyuma ku rwego runini cyane kugeza ubwo indirimbo bayicuranga icuranze nk'iy'isi warangiza nawe ukumva niyo ndirimbo iryoshye umuntu waririmbaga muri kadiraka akahabyina bikamuryohera yajya no mu nzu y'imana akahabyina bikamuryohera umubwiza nawe agahaguruka akajya muri korali nawe akabyina bikamuryohera kandi iyo ndirimbo icuranze nk'iy'isi reka mbabwire dukeneye kwihana tumaramari dukeneye imbaraga y'imana igenda ikatwangisha ibintu nk'uko umugezi ukukumura ibintu nk'uko imvura y'itumbigwa ikagenda ijojoba kugeza ubwo yegeranya igasunika umusozi bikemera dukeneye umwuka w'imana kandi mu mbaraga none dukeneye umwuka w'imana ugenda ugatintsura ibintu naberetse videwo aho umuhanda igenda ikawuca rwose yitaye ngo leta yarawukoze utanzeho amafaranga oya ntabwo yitaye ngo abantu bari bagiye muri ambiyasi kuko uriya muhanda ni wo mu majyaruguru wenda bari bigiriye mu birori kuryoshya ku mazi oya ubwo urahagarikiraho biratangaje imana itwigisha kandi mu buryo bworoheje cyane uburyo dushobora kubyumva kandi banashaka kubishyikira kandi ikintu kimwe nakwifuriza muri uyu mwanya muto dusigaranye ukeneye ikintu bita icya mbere gutuza icya kabiri ukeneye ikintu bita gukurikiranya ibimenyetso by'ibihe bisoza amateka y'isi icya kane ukeneye gutinda ku ijambo ryose rivuga ngo ibyo nimubona bibaye icya gatanu ukeneye ikintu bita guceceka ibyo bintu babikeneye byombi byose gutuza guceceka kwitegereza ibimenyetso bisohora kureba ibintu biba umwanya ku wundi kandi ukita ku ijambo rivuga ngo nimubona bibaye nibwo uzagira ubwenge kuko uzaba wize guca bugufi kuko uzaba wize kwitereka mu mwanya wowe ubwawe utari bwihangeho amaso aho gushaka kugira ngo urebe ngo ni iki imana ishaka kuvugana nawe ndabizi ko ibyo bintu byakugira wabigiraho umugisha cyane imvura irakenewe kandi mu mbaraga ikaza igahitana ibintu icyo gusa ari n'abana bato mu kwizera bafite umutima woroshye ku buryo nk'uko imana akora nabo nk'uko umuyaga uzenguruka mu mashami y'ibiti gake gake rwose cyane kuko niyo mpamvu birivuga ngo abantu bamwe bibiriya ni nk'amata y'umwuka kandi ko yavuga ngo abantu bamwe nanone ngo ni nk'inyundo imena urutare abandi kuvuga ngo ni nk'umuriro buri muntu wese agira uburyo abyakiramo ariko urebye iminsi turimo kubera n'uburyo twashonyagize icyaha tukagikunda cyane n'uburyo cyadusanze no mu nzu y'imana kigasanga tudatunganiye kuba mu ijuru kugeza ubwo imana ubwayo yafashe icyemezo ngo mube mufashe imiyaga mwongereho igihe nabonye abantu badafite ikimenyetso cy'imana kandi bari mu basigaye kandi rwose uyu magambo avuga ngo hari abantu bamwe ku musozo ngo bazareba ku myenda yabo bakavuga ngo yareraga ariko dore iriho ibizinga ngo byatewe n'iki ngo bakandagiye isabato munsi y'ibirenge byabo dimanshi iri hafi cyane cyane kuruta igihe ahubwo oya yesu ari hafi cyane reka mwumve umurongo ukurikira umurongo wa karindwi turi muri Amosi igice cya 4 umurongo wa karindwi aranditse ngo kandi nabimye imvura mwumvire ijambo muri kuriki kandi nabimye imvura hari hasigaye amezi 3 isarura rikagera oya ngo haburaga amezi 3 isarura ngo ugire gute ribe mukurikire nawe umudugudu mw'imvura numa uwundi utayibona umurimo umwe waguwemo imvura undi uyibuze uruma murongo wa 8 nuko mu mudugudu 2 cyangwa 3 bajyaga kunywa amazi mu mudugudu umwe ntibashira inyota ariko ntibyatuma mungarukira ni kuwiteka vuba iyi ngingo nayo ijemo hano iratubwira ngo n'ibindi byose bibayeho kugira ngo abantu bisakasaka babone ko nta mbaraga umuntu yicaye n'umugore we mu nzu batari basanzwe bamenyeranye kubera ko umwe yabaga yagiye ku kazi ibunaka akamara y'ukwezi akazagaruka nyuma y'igihe bakumburanye cyane bongera bahita baburana noneho bicarana umunsi ku wundi buri wese yige kureba undi noneho ahubwo buri wese ajye yibaza ahantu ari buge wumve n'ibiganiro byashize ariko imana n'igitangaza baratubwira ngo mu gihe hamwe haruze imvura hari ahandi yabonetse
ngo ariko ngo iyo midugudu ibiri yabuze imvura hari undi wabonetse abantu bawujyamo kuwushakiramo imvura ariko ikintu gitangaje ngo nabwo hari uko bumvaga batabishyikira uzi ko n'uyu munsi abantu bakikubwira ngo ariko ngo bya bintu ngo mwigisha ngo biriya bintu muba muvuga ngo si ubwo umuntu yajya mu cyaro gute ngo si ubwo ngo umuntu ngo wava mu ishyirahamwe ukabaho ute ku buryo ubona yuko n'ubundi nubwo abantu bagerageje kwegera ahantu bakura iby'imvura kuko imvura y'umwuka w'Imana ikoresha kugira ngo igende ineteriza ibintu kugeza ubwo umuntu agiye kumvira Imana ku murongo wayo ngo ariko ibyo nabyo ntabwo byatumye abantu bashaka Uwiteka bivuze ngo ubu ni igihe cyo gushaka Uwiteka kuko n'imvura iri kubura kandi iyo tubonye umwuka w'Imana agenda tukurwaho twagombye gutangira kuvuga ngo nimba nta mwuka w'Imana dufite twajya mu ijuru dute kugeza ubwo abantu batangira gutekereza ngo ahantu nimba urusengero rwarutumye abantu babona ibyo kurya kandi twamenye ko muri Yoweri byaciwe mu nzu y'Uwiteka birabura murabizi mwese none ko ryabuzeyo kugeza ubwo Imana igiye ikarundabanya abantu mu midugudu aho batuye naho bikarangira imidugudu imwe ibuze iki ibuze imvura naho ibonekeye Imana ikaturundarundira ahantu turi kubishyikira none se niba tutari kubishyikira turi guhungira ku Uwiteka kwari cyo Uwiteka tubwiye mwumva umurongo ukurikiye wa 9 nabateje kurumbya ndetse na Gikongoro imirima yanyu myinshi n'inzabibu zanyu n'imitini yanyu n'imyera yanyu byonwe n'urima ariko ntibyatuma mungarukira ni ku Uwiteka buri kintu cyose Imana yemeye ko kibaho ni ukugira ngo tuyigarukire umurongo wakomeza utubwira ngo iki nabateje icyorezo n'icyo nateje muri Egiputa abasore banyu nabishije inkota nyamara amafarashi yanyu n'ay'iminyago natumye umunuko mu ngero zanyu ubajya mu mazuru ariko ntibyatuma mungarukira ni ku Uwiteka avuga nubitse imidugudu yanyu nuko Imana yubitse Sodomu n'i Gomora muba nk'umushima ukuwe mu muriro ariko ntibyatuma mungarukira ni ku Uwiteka avuga 12 nicyo gituma nzakugenzeza nto Isiraheli we ubwo nzakugenzeza nto itegure gusanganira Imana yawe ibyo bintu biri kubaho mu gihe abantu bagomba kwitegura gusanganira iki Imana ibyo bintu biri kubaho mu gihe dusigaranye agahe gato cyane hari ibintu biri kubaho byinshi bigomba kutwisukaho umunsi ku wundi ku buryo buri muntu wese yiga kuvuga ngo ariko ibintu biri kubaho haturi Imana iravuga ati ariko rero wowe ndimo ndakubwira ngo itegure gusanganira Imana shaka Uwiteka bigishoboka abona komanga bigishoboka winjire saba imbaraga y'umwuka w'Imana igutsindira ibintu byakunaniye gukunda umujyi kwawe bishire gukunda kumererwa neza bishire gukunda kunezerwa bishire kugira ngo ubone mu maso y'Imana Yakobo yambukije ibintu byose ngo nawe yakundaga arangije aguma ku kagezi hari mu gicuku ngo kandi hari mu kirere yarazi ko kirimo inyamaswa z'inkazi ndetse n'abicanyi ubu se turi he mbabaza ikibazo turi he ntabwo turi ku kagezi kabiri ntabwo turi ku ishyamba ririmo intare n'abicanyi aho namwe ni munsubize nimba ari aho turi tugomba kwanza tukambutsa ibyo dukunda byose kugira ngo tugire umwanya uhagije n'Imana mbese dukeneye umwanya uhagije n'Imana kugeza ubwo twakumva Imana itwemera ibintu byacitse kubera umwuka w'Imana umuyaga wahurukije amazu kubera umwuka w'Imana umuyaga watsinze ibyo umuntu akunda kurya n'ibyo akunda kwambara umuntu yatsinze ibimunezeza agatsinda filime bikemera agatsinda kwambara kugeza ubwo ashobora gufata isaha yose hari umuntu ushobora gufata isaha yose arimo yambara gusa yisi ibyo bintu bigatsindwa umuntu agatsinda jugujugu ya buri kanya kugira ngo abone n'umwanya wo gusenga mbega ukuntu Imana yatugiriye neza iduha amasaha 24 mbega umunsi wanejeje mbega ukuntu nishimye uyu munsi ndumva Imana yangiriye neza cyane kuba Imana yashyizeho uburyo bwo guhura muri ubu buryo numvise Imana yangiriye nabonye impamvu Imana ijya yemera ko abahanga bakora ibintu ntibamenye yuko Imana izabikoresha ahubwo kugira ngo igire ikintu ikorera abantu Imana ni nziza cyane ariko ijambo ry'Imana ratubwiye ngo nicyo gituma nzakugenzereza nto hari ibintu Imana ishaka gukorera Isiraheli we ubwo nzakugenzereza nto itegure gusanganira Imana yawe Isiraheli we yitegure n'umuntu afite ubukwe aritegura n'umuntu afite inama aritegura nimba tuzi ko tugomba kujya mu ijuru nabyo tugomba kubyitegura
kugeza ubwo buri muntu wese ingingo itinda muri karemera muri we ni ukuvuga ngo natuba ku byo mu ijuru arasanga niteguye. Kareme ko dufite amagambo ari muri Luka igice cya 21, amagambo avuga ngo uwo munsi uzatungura abari mu isi bose umeze nk'umutego. Ati nukura mujyemo amaso umusenge kugira ngo mubashe kurokoka. Ibyo byose byenda kubaho guhagarara imbere y'umwana w'umuntu. Bavandimwe banjye, tugeze ku musozo w'igihe cyacu. Abanyamahanga nabo basigaranye agahe gato cyane, kandi bagomba gusubirana n'ibyago 7 by'imperuka. Kandi biramuka bivuze umuntu wiswe umudivanisi umunsi wa 7 wese azarenguka ku myenda ye avuga ati nawoze yizera, ariko asanga yakoze ikintu bita kuribatira hasi kuko atamenye igihe yagenderewe. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo gira umwete wihane, kuko nutihana nzaza nkure gitara ku kitabaza hacyo nutihana. Ari amagambo ntasiga muri iki gice ndetse n'iki gice cya 5 gikurikiyeho. Mwumva amagambo umurongo wa 13. Dore yabumbye imisozi ikarema n'umuyaga, igaragariza umuntu ibyo yibwira, igahindura umuseke kuba umwijima, kandi igatambagira aharengeyeho mu isi. Uwiteka Imana Nyiringabo niryo zina ryayo. Mbese rakomeye cyane. Nimwumvire ijambo ry'umuborogo mbateruriye, wanzu ya Isiraheli we, umwari wa Isiraheli waraguye, nazongera kubyuka, yagushijwe mu gihugu cye, ntihagiho kumubyutsa. Ntabwo ibyo binejeje Imana kuba habuze umuntu wo kumubyutsa. Oya, abantu bagomba kubyutsa, umuntu akabyuka akitegura gusanganira Imana. Umurongo wa 3, Uwiteka Imana avuga ati umudugudu w'inzu ya Isiraheli watabaraga ari ingabo 1000, hazatabaruka 100. N'uwatabaraga ari 100, hazatabaruka 10. Mbese birakomeye? Birakomeye cyane. Birakomeye rwose. Birakomeye kubyuka ku isabato umuntu akaryama akageza saa 5 saa 6 akirambura ati umunsi ni ku isabato, atabonye n'umwanya wo gusiba. Birakomeye kugira ngo umuntu azabyuke saa 6 z'ijoro cyangwa saa 9 yemera ibitotsi abireke kugira ngo yumve ko Imana yavugana n'umutima. Mu ntambara ikomeye nini basobanuye amagambo ari kuri page 435 mu ntambara ikomeye ntoya, aho bavuze ngo ibyago bitwisukiraho ngo abantu banizera buhoro, n'abantu basinzira, n'abantu bahunikira, n'abantu b'abanyabitotsi ntabwo bazashobora kugira umwiteguro ukenewe mu guhangana n'iki gihe giheruka. Hakenewe abantu bigomwa, hakenewe abantu baza bakambutsa ibyabo, nubwo baba bari mu ishyamba ry'inzitane n'ibibagoye byinshi, bakiga gutakambira Imana kugira ngo ineshe ibintu biri muri bo indani. Umurongo wa 4, ni Uwiteka abwira inzu ya Isiraheli ati nimunshake mubone kubaho. Ijambo ni ryiza. Ni Uwiteka abwira inzu ya Isiraheli ati nimunshake mubone kubaho, ariko mwe mugashaka i Beteli. Sibyo? Abantu barimo gushaka nde? Uwiteka ngo babone kubaho, ariko abantu bakajya gushaka hehe? I Beteli ni hehe? Oya, Imana ibyo abantu kuyishaka bajya hehe? I Beteli. Reka mwumva amagambo akurikiyeho hepfo. Kuko Uwiteka abwira inzu ya Isiraheli ati nimunshake mubone kubaho, ariko mwe gushaka i Beteli. Nimukajye n'i Gilugali, nimukanyure n'i Berisheba, kuko i Gilugali hazajyanwaho imbohe, n'i Beteli hazaba imisaka. Mbese niko bimeze? Mbese dusohoye mu gihe tugiye kwinjira ku rugamba rwo ku munsi w'Uwiteka, Uwiteka ari kutubwira ngo nimunshake kugira ngo mutsinde ibyananiranye. Reka ubwoko bw'Imana bafite imyenda yera. Umuntu wese wihaniye akagira umutima uhindutse, akagira n'igitekerezo cyo guhinduka, Mwuka w'Imana atangira kuvugana n'imibereho ye. Mwuka w'Imana atangira kumugenera, ariko uwo muntu akeneye gukura. Nk'uko urugemwe iyo ruvunutse mu gitaka hasi ruba rukeneye imvura igumya kurukuza kugeza igihe rusaruriwe, kandi turi hafi kubona umusaruro. Umusaruro uri hafi. Numve ukuntu handitse. Ni Uwiteka abwira inzu ya Isiraheli ati nimunshake mubone kubaho, ariko mwe mugashaka i Beteli. Nimukajye n'i Gilugali, nimukanyure n'i Berisheba, kuko i Gilugali hazajyanwa ari imbohe, n'i Beteli hazaba imisaka. Ahubwo mushake Uwiteka kandi nibwo muzabaho, kugira ngo
kugira ngo adatungura inzu ya Yozefu imeze nk'umuriro ukongora i Beteli hataboneka uwo kuwuzimya. Yemwe abahindura imanza zitabera, kuba upusinto, mugagusha hasi gukiranuka, mushake iyaremye inyenyeri za Kirimiya n'iza Oriyoni, ihindura igicucu cy'urupfu ikakigira igitondo, ihindura amanywa umwijima wa nijoro, ihamagara amazi yo mu nyanja ikayasandaza ku isi. Uwiteka niryo zina ryawe. Mbega aho dukwiye gushaka, mu cyaro dukwiye gushaka, dukeneye gushaka Uwiteka, wa wundi ufite imbaraga, wa wundi w'umunyambaraga, wa wundi utegeka abami bo mu isi bose. Imana yacu ishimwe cyane, kandi nituramuka dushatse Uwiteka tuzabona n'isezerano ry'Imana. Ibidatsindika muri twebwe bimeze nk'imihanda, ibidatsindika muri twebwe bimeze nk'ibiti by'inganzamarumbo byananiranye gutsindika, ubucuruzi bwananiwe kureka kandi burimo amanyanga, ibintu umuntu akunda yashonyagije imyaka myinshi. Hakeneye imbaraga imeze nk'umuyaga kugira ngo ugende ihitane ibyo bintu, ubikoze hirya ubigaruye hino kugeza ubigushije. Hakeneye Mwuka w'Imana, kandi arakenewe cyane mbere y'uko duhagarara ku rugamba rwo kumusubira. Ariko Imana yacu yadukunda cyane kugeza ubwo itubwiye ngo buri kintu cyose cyabayeho kwari kugira ngo dushake Uwiteka. Buri kintu cyose kikongera kikabaho kugira ngo dushake Uwiteka. Abandi bagahita bajya gushaka i Beteli, abandi bakajya gushaka i Gilugali, abandi bakajya gushaka ibidafite imbaraga, abandi bakajya gushaka icyubahiro. Imana yashaka icyubahiro giturwa hasi, Imana ashaka ubwibone buturwa hasi, Imana ashaka gukunda isi biturwa hasi, Imana ashaka ibintu byose binesheka ubuntu bw'Imana. Kamasomera amagambo ari mu gitabo Imigani ya Kristo. Turi kwerekeza ku musozo. Imigani ya Kristo, ngiye kubasomera amagambo ari kuri page ya 96 volume ya mbere. Numve ko Imana yacu ari nziza. Uyu hari abantu bazi ko bazapfa baramutse bibutse bakavaho batuye, cyangwa icyubahiro cyabo kikagabanuka, ariko n'undi kizanagabanuka kuko hari n'ibintu bazabura. Ibyo ni ukuri. Ariko se urumva wapfa, ubugingo burakomeye cyane ku buryo ijambo ry'Imana riratubwira ngo ubugingo imyambaro indiruta ibyo kurya, umubiri uruta imyambaro, ubugingo sinzi n'ikindi nibuka bagereranyije nacyo, ariko buri kintu cyose gifite ikiruta ikindi. Ubugingo buhoraho kububura niho kuburikiza, ntacyo nabona bigereranye. Ndakwifuza ko utabura ubugingo buhoraho kandi dufite Imana idukunda cyane, kugeza uyu ubwayo yavuze ngo nabonye abasigaye nta kimenyetso bafite kandi urugamba rugiye kugera, none imiyaga nirekurwa abantu nta kimenyetso bafite bazayimbuka. Ijuru ubwaryo ririkusanya kugeza ubwo habonetse marayika wihuta cyane, ajya kubwira abamarayika bane bafashe imiyaga ati nimukomeze imiyaga, nimukomeze imiyaga, nimukomeze imiyaga. Hari ikintu kitaraho. Imana ishimwe irashaka uyu munsi gukora. Numva amagambo ari kuri page 96 aranditswe. Nubwo watera intambwe imwe gusa wicuza kuri so wo mu ijuru, azaguhoberana urukundo. Nubwo watera intambwe imwe gusa wicuza kuri so wo mu ijuru, azaguhoberana urukundo. Igitekerezo kibanza cyo gukurikira Imana umuntu agira, igitekerezo kibanza cyo kugarukira Imana umuntu agira. Mwumve iryo jambo, igitekerezo kibanza cyo kugarukira Imana umuntu agira, Imana ikimenya rugikubita. Kugira ngo mwumve ko Imana iba yifuza kureba byonyine n'akantu kakuka kavuka muri twebwe kugira ngo tuyisange. Mwumve amagambo, nta sengesho risengwa Imana itumva, nta n'amarira iyoberwa, nubwo byaba mu ibanga. Umwuka w'Imana ahora yiteguye gusanganira umuntu wese uvugana Imana. Umwuka w'Imana ahora yiteguye gusanganira umuntu wese uje ugana Imana. Ngo intambwe utera usanga Imana, ka kantu gatangira no kururuka muri wowe gashaka Imana, Imana igahera igashaka kuguha umugisha, ariko ntabwo ishaka kuguma gusa kubyorohera, ashaka gukomera cyane ko turi mu byo gukora. Amagambo asoza kuri iki gikaravuga ngo ndetse n'igihe umuntu ataratangira gusenga, n'igihe umuntu ataratangira kugira gute
amagambo yaranejeje. Reka kuna abantu benshi bubatse ku masengesho yabo, reka mbabwire, wigira ikintu na kimwe wubakaho intambwe zawe zose z'ubushake, impagarike yawe yose, reka mbivuge mu mvugo iri bwumvikane, impagarike yawe yose yirundure mu guhanga amaso Yesu, ntama w'Imana ukiranuka, ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Irundura ubushake bwawe mu Mana, intege nke zawe, ibikunana n'ibigutsinda, Imana ite gutanga imbaraga, uyinginga iguhindura iguhe n'imbaraga kugera zitanga. Ndetse n'igihe umuntu ataratangira gusenga, ubuntu bwa Kristo bwihutira gukorana n'ubuntu gukorera mu mutima w'umuntu. Umuntu ataratangira gusenga, ubuntu bwa Kristo butangira gukorana n'umuntu mu mutima w'umuntu. Ndetse Mwuka w'Imana yihutira gusanganira wa muntu ushaka Imana, wa muntu watangiye kugira agatekerezo gusa gato, Mwuka w'Imana yihutira kumusanga. Niyo mpamvu muzasoma amagambo avuga ngo umwana we kera yagiye agarukaga mu rugo, uwatanze undi kubona undi ntago ari umwana watanze data wamubyaye kumubona, ahubwo data yatanze umwana kumubona, kuko yari umutima we warajyanye n'umwana. Igihe yahindukiraga, isi yari iteguye guhita amubona ako kanya, atarasaba n'imbabazi, ahubwo amugezeho atangira avuga ati namucumuyeho. Nta nubwo se yigeze yita kuri ibyo ngo yamucumuyeho, kugira ngo abantu batamenya ngo ikibabara ni ukwatura ibyaha byabo, ahubwo Imana iba yiteguye kutubabarira. Kandi iyo umuntu agarukiye Imana, nta kindi kibaho, Imana iramuhindura, Imana iramubabarira, kandi ngo ibabarira ibyaha byose n'ibicumuro byose, ikabijugunya imuhenge. Igihe Mwuka w'Imana yagenderaga Zakayo, uwari waratwawe n'icyubahiro cyo kuba umuntu ukomeye w'umusoresha mu gihugu, yagituye hasi amasahani yo guturishaho, yo gushakaho ikoro ryiwe, arabisiga. Atangira kuvuga ngo abo nambuye ndabariha kane, icyubahiro kiramushirana. Ibyo yari afite atangira kubigabanya abakene, arangije yirundurira mu Mana. Mbega ukuntu Mwuka w'Imana akomeye, mbega ukuntu Mwuka w'Imana ari mwiza cyane. None se ni ibiki bitwimisha Mwuka w'Imana? Yeremiya, kugera ku musozo, Yeremiya, katwisomere muri Yeremiya igice cya 5, avuga ngo ariko ubwo bwoko bufite umutima winangiye w'ubugome, baragomye barigendera, nibarushya bibwira mu mitima yabo bati reka twubahe Uwiteka Imana yacu, iduha imvura y'umuhindo n'itumba mu gihe cyayo, nidukomereza iminsi yashyiriyeho igihe cyo gusarura. Imvura nidukomereza iminsi yashyiriyeho igihe cyo gusarura. Ibicumuro byanyu nibyo byakoyeho ibyo bintu, kandi ibyaha byanyu byabimishije ibyiza. Mbese hari ibintu byiza twari kubona iyo tugenda mu bushake bw'Imana. Igihe imvura itabonetse, abantu ntabwo bashobora kweza. Kandi mujya muri Yoweri igice cya 2 aho twari turi, ugasoma iryo somo ryanizwe, ariko reka ndigarukeho nanarisorezeho. Yoweri igice cya 2, ngiye gusoma amagambo mere ku murongo wa 23, ngeza iki gice gisoreza. Haranditswe ngo noneho munezerwe bantu b'i Siyoni, mwishimire Uwiteka Imana kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiye, kandi bavuye imvura y'umuhindo n'itumba nk'ubwa mbere. Imbuga zizasendezwaho ingano, kandi imivure izuzura vino n'amavuta yerayo isesekare. Nzabashumbusha imyaka inzige zariye, niyo ari we n'uburima n'ubuzuke n'akagungu za ngabo zanjye zikomeye nabateje. Kandi muzarya muhabwe, muhimbaze izina ry'Uwiteka Imana kuko yabakoreye ibitangaza, kandi ubwoko bwanjye ntibuzongera gukorwa n'isoni ukundi. Muzamenya yuko ndi mu Bisiraheli, kandi yuko ari Uwiteka Imana yanyu, nta yindi ibaho. Niko ubwoko bwanjye ntibuzongera gukorwa n'isoni ukundi. Amen. Ntabwo tuzongera gukorwa n'isoni ukundi. Imana ashaka kuduha Mwuka wayo wera. Imana ashaka ko dutsinda kuri buri ntambwe. Imana ashaka ko tuyizera kuko ishoboye rwose. Hari amagambo ntakwibuza gusoma, ngiye kubasomera, mwihangane, ni amagambo make cyane ari mu gitabo cyitwa Abahirwa n'Ibandi. Abahirwa n'Ibandi ngiye kubasomeraho amagambo akomeye cyane. Amagambo avuga ngo mu isengesho ryo gusaba ibyo ukeneye buri munsi,
mu isengesho ryo gusaba ibyo ukeneye buri munsi. Kristo yabwiye abigishwa be kutareba ku mbaraga n'ubutware bw'umubiri. Yabwiye abigishwa be, nawe iri jambo rirakubwiye nk'umwigishwa wa Kristo, kutareba ku mbaraga n'ubutware bw'umubiri. Ngiye kukubwira ugomba kureba kandi ukavana ikintu cy'ingenzi kugeza ubwo ibintu ushobora gutembagara bikema. Ahubwo yababwiye ko bagomba kureba Uwiteka Imana yabo ifite ubwami butegeka isi yose, kandi ikaba data wa twese n'inshuti y'ibihe byose. Amen. Aya magambo ndayasubiramo. Kristo yabwiye abigishwa be kutareba ku mbaraga n'ubutware by'umubiri. Ibyo nibyo Kristo yabwiye abigishwa be. Ibyo nibyo Kristo ari kubwira twebwe abigishwa be uyu munsi. Ahubwo yababwiye ko bagomba kureba Uwiteka Imana yabo ifite ubwami butegeka isi yose, kandi ikaba data wa twese n'inshuti y'ibihe byose. Ngaho hantu tugomba gutumbira kugeza ubwo ibitaneshekaga binesheka, kugeza ubwo ibintu biturwa hasi bikemera ku bwa Mwuka w'Imana. Dukeneye gutumbira kugeza ubwo imbaraga y'Imana ihindurize muri twebwe. Rero nawe yaravuze ngo ntabwo dukwiye kunyurwa n'ishusho ifite kwera idafite umwuka n'imbaraga. Dukeneye kugira ishusho ifite umwuka n'imbaraga. Dukeneye kunesha muri iki gihe, kandi ibyo bintu Imana ibidushoboze, iduhe ku mwuka wayo wera, dushoboze gutsinda ibyananiranye ku bw'imbaraga y'Umwuka w'Imana, mu izina rya Yesu. Kadusenge Imana. Data uri mu ijuru, turagushimye cyane, uhabwe icyubahiro. Waduhishuriye amagambo yawe, yahishuza n'uburyo bwoheje cyane kugira ngo tubashe kuyumva. Imbaraga ya Mwuka wera igenda igatsinda mu mitima y'abantu, igahindura ibyananiranye. Ndagusaba kugira ngo uyiduhe Mwami Uwiteka, maze ibyanananye muri twebwe bishoboke Mana. Twagucumuyeho umunsi ku wundi, n'ibihe udushyira imbere bitwereka yuko dukeneye kugushaka ntabwo tubibona, ahubwo tujya ahandi. Ndetse kugeza ubwo imvura ibura ahantu hamwe n'abantu bakabona ibintu bisobanuka, ariko ntibirirwe bashaka Uwiteka. Tugeze ku gihe akagezi kagomba gutandukanya tukinjira i Kanani, turi kugasatira. Dukeneye gucisha bugufi imitima yacu, nubwo twaba turi mu ishyamba ry'inzitane riteye ubwoba. Igihe tuzaba turi kugushaka tugende kugunda, kandi twizeye kuzabana nawe kuko uzatugendera nk'uko ijambo ryawe ribivuga. Kandi si ibyo gusa, wagendereye Yakobo birangira umuhaye umugisha. Uhabwe icyubahiro Mana, kandi dushoboze kukwizera Mwami Uwiteka. Dushoboze kuvana amaso yacu ku ntege nke zacu kuko ni nyinshi cyane, n'ibidutsinda byacu ni byinshi. Dushoboze kutumbira Data wa twese w'icyubahiro, utegeka ubwami bwo mu isi bwose n'abakomeye bo mu isi bose. Kandi Data wa twese ni inshuti yacu, ngo yishimira kuduha ubwami. Turagusabye Mwami Uwiteka, uduhe Mwuka wera mu mvura y'itumba, kandi abana bawe batarabona imvura y'umuhindo ubatangize, ubahe n'imvura y'umuhindo Mwami Uwiteka. Dushoboze gukura rwose kugira ngo tube twashobora gusarura. Urakoze kumvishe gusenga kwacu, tubabarire ibyaha byacu, tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen.